Ngo igihe cyo kuyobora itorero uri injiji kirarangiye. Abashumba bose bari abashumba, ngira ngo 400, 400 na bose, ngira ngo barabirukana, baravuga ngo ntabwo bujuje ibisabwa. None mu karere ka Rulindo hasigayemo paruwase imwe gusa, imwe gusa. Mu karere ka Gicumbi paruwase imwe yitwa Byumba, mu karere ka Gakenke paruwase imwe, mu karere ka Musanze paruwase imwe, mu mujyi wa Kigali paruwase eshatu. Iki gihugu cyose gisiganye paruwase 30. Bisobanuye iki? Abashumba 140 babahaye ibikapu. Babahaye ibikapu. Uvati Louise Shemonike, uvati Toma Kesikose. Ibyo ni byo twigaga ngo muri bya bitabo bita Makorine. Ibi bintu nabyo ni formulaire imeze nka Makorine, aho bavugaga ngo ruseripa epariti, reseripa epariti, attention, reseripa epariti. Marie va prendre le caillou à le seau et va le jeter à côté du pot. Aba bagabo barize, harimo n'abari bafite za masters. None ADEPR mu by'ukuri ko yatangiye yirukana, igatangira ivugurura, ivuga yuko ngo abantu ngo ntabwo bize, abantu ngo ntibujuje ibisabwa, ukibaza ukuntu umuntu utarize ayobora itorero akarikura ku mukirisitu umwe, umuntu akabyara paruwase, akabyara iya kabiri, akabyara iya gatatu, akabyara iya kane, akabyara iya gatanu, akabyara ururembo. Ngira ngo ADEPR itangira rwari ururembo rumwe rwa Cyangugu. Barabyara, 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 indembo ziragenda zigera muri cumi na. Iparuwase yatangiye iri ari imwe, paruwase ziragenda ziba 400. Nyakubahwa mushumba mukuru wa ADEPR, ngira ngo uhabwa itorero ryari rifite paruwase 400 na, none uyu munsi paruwase zisigaye ari 30. Bisobanuye yuko nta n'ubwo izisigaye ari 10%. Abantu ntabwo bumva uburemere bwo gusenyuka kwa paruwasi. Abantu bumva ko iyo tubivuze abakirisitu bo baravuga bati aba bantu bishyizemo itorero, ariko itorero ni umubyeyi. Icyo turi cyo tugikesha ADEPR, urwego turiho turukesha ADEPR. ADEPR yaradukamiye, ADEPR yaratugaburiye, ADEPR twarayikoreye, ADEPR turayikunda. Ntekereza ko binagoranye ko nabona irindi dini ryamfata ngeze hano nkaryiyumvamo, nkarikunda nka ADEPR. Ibi byose umuntu aba avuga ni uko umuntu aba abona. Ibaze nawe uri kumwe na siko na nyoko, nyoko wagutwise amezi 9, akakubyara, akaguheka, winyarira, wikoraho ibintu byose, akaguhanagura adafite isesemi, iswa, akaguhahira, akagucira inshuro, akakwikorera imiruho yose yose, akagutangiza ishuri, ugakura ukaba umugabo, warangiza ukajyana na swo mu nzira na nyoko, ukabona umuntu abasuzugura akabakubita urushyi. Wabanza ukanyica aho kujya kubitemamo urushyi, wabanza ukanyica. Ari n'ishyi wandikiye mama na data, buri umwe ukamwandikira eshanu undi eshanu, nakubwira ntizireke uko ari 10 zinkubite. Ibi ngibi nibyo bitubabaza iyo tubona biri kuba. Aba bagabo barize, ngira ngo wenda tugenda tuvuga ibikomere abantu bagenda baterwa n'itorero. Muzi ko iri torero ryari rifite indembo n'abashumba b'indembo, abo bose barirukanywe n'abashumba babungirije n'amamodoka yabo. Aba bagabo bagiye mu rugo, uyu munsi bari gucuruza ubunyobwa, noneho imodoka zagurishirizwa hariya kuri Dove Hoteli. Itorero rya ADEPR ryari rifite abashumba b'uturere, rikagira abakontabure. Aba bose barirukanywe ngo ntabwo bize, bakurwaho n'amamodoka yabo aragurishwa hariya kuri Dove Hoteli. Abashumba b'uturere bamwe batangiye gupfa, bamwe bagwa mu tubari, abandi bagwa mu mazu y'indaya, abandi bataye umutwe. Wenda bakeya nibo bariho, ariko nabo Umutima wabo uriho ikibyimba. Iri torero ryari rifite amaparuwase 400, abashumba b'amaparuwase 400 na bose barirukanywe. Ngira ngo abarokotsemo ni nka batatu cyangwa bane, ntabwo barenze batanu. Barabirukana ngo ntabwo bize, ko ntibujuje ibisabwa. Bafonda amaparuwase mashya, indembo ziva kuri eshanu ziragenda ziba icyenda, uturere tuvaho ngo nta kintu tumaze. None uturere turagarutse, baduhinduriye iki? Izina. Abashumba b'amaparuwase barigendeye 400, baragenda bajya mu ngo. Bamwe ni abamotari, nsigaye mpura n'abashumba b'amaparuwase b'abasaza barimo kumotara, nabwo nta mamoto bafite, kubera moto ntaho yazikura, nta na banki yamuguriza, kubera ko bari barafashe inguzanyo ku mishahara bahembwaga. ADEPR birukana itabanje kurekida ayo madeni, irabirukana. Imperekeza babahaye ni umushahara umwe, n'intica ntigire gute nikize. Njye nta niyo bampaye, nta niyo bampaye. Umuntu yarambwiye ngo nzajye kurega, ariko Imana izamfashe nzapfe ntareze data, ntabwo nzarega data. Noneho aba bashumba baramotara, usanga afite akamoto ka sadisi, bwa bumoto bwa kera, ako yaguze akiri umushumba wa paruwase, akakabika mu rugo, kagenda kajegera. Abandi ni ugutira kugira ngo urebe ko yabona 1000. Bambuwe amazu babagamo. Murabizi ko ku maparuwase habaga amacumbi, bambugwa amazu. Ku turere habaga amacumbi, bambugwa amazu. Abenshi ntibari barubatse, bumvaga bazasazira mu itorero, ntibari barubatse, ntabwo babonye umwanya wo kubaka, ntabwo babonye umwanya wo gukora ibikorwa by'iterambere. Bumvaga bariyeguriye Imana, nk'uko mubona n'abapadiri. Iyo wabaga wabaye umupasitori, ubundi icyari ikintu wabaga ubujijwe ni ugukora icyaha cy'umutima gusa, ubundi ukagenda ugakorera Imana nk'uko wagize gute, wabisezeranye. Aba bashumba bose barabirukanye. Ndagira ngo mbabwire yuko ubu ngubu abashumba b'amaparuwasi, ngira ngo umutima urimo kubarya, umutima urimo kubarya. Bagiye kubaha wenda amatorero, kuko ngira ngo nk'uko itangazo ribivuga, nubwo ritavuze byinshi, ariko nabyo turagira ngo tuze kubibabwira. Ndagira ngo mbahe amakuru neza. N'icyitwa amatorero nacyo cyangwa imidugudu nacyo kigiye kuvaho, kuko ubu ngubu ADEPR igiye gukora mu byo bita ngo ni amazone. Noneho hazabaho abayobozi b'amazone. Inshingano z'umushumba umwe wa paruwasi uzaba uyoboye akarere kose. Nawe nyumvira, niba leta irimo kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi, uyu munsi paruwase ya ADEPR izaba ingana n'akarere kose. Ibi ni byiza, ni byiza, kandi nta n'icyo bitwaye kubikora, ntacyo bimutwaye, kuko kuyobora ADEPR umwaka umwe, ngira ngo abantu bose bayiyoboye mwarababonye, uretse umusaza usabwa Imana Samweri wagize gutya akigendera mu Bubirigi, ariko abandi bose bayoboye ADEPR babayeho neza, my friend. Hari abantu baje baba abayobozi bari bafite imyenda n'ibyabo bigiye gutezwa cyamunara, bafashe amafaranga mu isanduku ya ADEPR, bagira gute, bishyura amadeni bari bafite, imitungo yabo irarokoka, kandi iyo ni imitsi y'abakirisitu. Abandi baraje barayobora igihe gito, bubaka amagorofa, abandi baba bakire. Nta muntu wayoboye ADEPR ku rwego rwo hejuru w'umukene, bafite amafaranga. Ariko ikintu kibabaje ni ukuba abayoboye hasi b'uyu munsi babanaze mu rwabayanga. Twari tuzi ko nibura abangaba bo ngo bize, nongereho ngo bize, kuko ntumbwire yuko igitumye amasezerano yabo aseswa. Ngira ngo mu minsi ishize twarabivuze, turabwira tuti manda na contrat z'abashumba paruwase zararangiye, iz'abashumba b'indembo zararangiye, hagiye gusigara indembo eshanu. Tubabwira nababwiye ko paruwase agomba gusira hagati ya 30 na 40. Murambwira ngo mba nacanganyukiwe, ngo ni ibihuha, ariko ndagira ngo mbabwire yuko njyewe ahantu nkura amakuru, sibyo, ahantu nkura amakuru yaba aya ADEPR, yaba ari ay'umuntu, ni ahantu mba nakandagije ibirenge, akaba arimo imbere mu ngoma. Mba afite umuntu nka ka kabuye k'imbere kaba kazwi n'uwayikanitse, n'uwagize gutya akayikana, nkaba ngize gute, aba ari umuntu wizewe. Hagiye gusigara amazone. Mbwire korari, ngira ngo zo nazo korari igomba kuba kuri zone. Bya bindi byo kuvuga ngo ivi na ivi, ahandi bigiye kuba ibihande, kuko uko bimeze izi nsengero zose zisa nk'iziciriweho iteka, sibyo? Insengero zisa nk'iziciriweho iteka. Iby'insengero, zino nsengero, ndagira ngo mbabwire ngo insengero zo muri Kigali zigiye kugurishwa. Insengero zo muri Kigali, ahantu insengero zo mu Musanze, insengero zo za Rubavu, insengero za Gicumbi, insengero z'ahantu za Rwamagana, hariya za Kayonza mu mujyi, insengero za Rwamagana mu mujyi, insengero z'ahantu nka za Muhanga, za Ruhango, insengero z'ahantu hafite agaciro nka za Rusizi. Izi nsengero zose zifunze ariko zikaba ziri ahantu hafite agaciro, ahantu ikibanza kiba kiri kugura miliyoni 20, 30, 40, 50, izi nsengero zose ziragurishwa. Niyo mpamvu mwabonye nta gahunda yo kuzisana, nta mafaranga ADEPR yigeze itanga yo gusana insengero. Ubundi itorero ADEPR n'ibisengero ari izayo. Twabonye Kiliziya Katolika niba uzigerageza kubaka icyitwa paruwase cyose yari ifite hano mu Rwanda. Ubundi ngira ngo Katolika igisigaye ni amasantarari, ariko ikintu cyitwa paruwasi cyose, ikintu cyitwa paruwasi, urusengero rwose rwa paruwasi, ahantu hitwa paruwasi ya Kiliziya Katolika, Kiliziya Katolika yatanze amafaranga, zose zashyizwe ku bigero RGB ishaka. Igitegerejwe nuko izo nsengero zifungurwa. ADEPR ngira ngo nta kintu ibyo bintu yigeze ibikoraho. Hari n'insengero uyu munsi zifunguwe ariko abakirisito zirimo kugenda zisaza, ku buryo ejo bundi mu kwezi kwa gatatu nazo ziraza gusuzumwa, nizirangiza zigere gute, zifungwe. Ibi bintu rero biteye agahinda, ibi bintu birababaje. Abantu bazavuka bo ntacyo bizaba bibatwaye, ariko abantu babonye ubwiza bw'urusengero rwa kera bakaba babona n'urusengero rw'uyu munsi, ndagira ngo mbabwire yuko amarira arimo gushoka ku mesho gabo. Ni abagambira amazima mwamanya ibyo ndukugomba iwe basheja, iwe bahara abojo. Ndabagambira nti abantu babonye uburungi, ubwiza bw'urusengero bw'ikanisa ya hale, bakaba barareba uyu munsi uru rusengero rw'uyu munsi, dusubiye inyuma, abantu barimo kuvugurura ADEPR ni abadeperi cyangwa hari abandi bantu nk'abayisilamu baba barahawe ikiraka, bakababwira bakavuga bati mutuvugururire ADEPR, cyangwa hari nk'abandi bantu bo mu yandi madini? Njyewe ndi kubaza abantu barimo kuvugurura ADEPR, bakicara ku meza, ugafata abantu b'abagabo 120 ukabakura ku mishahara umuntu wamuhembaga. Ubu abashumba b'amaparuwasi bahembwaga amafaranga menshi, erega ntawahembwaga amafaranga ari munsi y'igice cya miliyoni. Muranyumva neza? Ahembwaga amafaranga nibura 500,000, agahabwa amafaranga y'icumbi, akaba afite ipikipiki ya paruwasi agendaho, agahabwa communication. Ntabwo ubu buzima ntabwo ari ubuzima bubi. Ibaze rero guhita ufata uyu muntu ukamukubita umutego rugonda ihene ku itariki 13, ukamubwira ngo toka, ukamubwira uti gendere, wenda ejo uzamukubita ibarwa ajye kuyobora zone, ariko nta muyobozi wa zone uzahembwa ibihumbi birenze wenda 150 cyangwa 200. Utekereza se ko niba umuntu ahembwa 500,000 akaba yarafashe umwenda kuri banki kugira ngo wenda agure inzu cyangwa se yubake inzu ikaba itaranuzura, uyu munsi uyu muntu ukaba ugiye kumumanura, reka tubare ko utarabirukana abantu ijana na ugiye kubahereza amazone, ariko uzajya ubahemba 200. Ibaze rero gufata umuntu nk'ubu, wenda niba umuvugizi ahembwa miliyoni 4 cyangwa 5, ibaze nk'ubu wahita amutereka kuri miliyoni 1.5, ashobora no guhita asezera. Noneho ibaze gufata uyu muntu ugahita umushyira ku 200,000, wamara kumushyira ku 200,000 ugasanga afite ideni rya banki yishyura 1/3 cy'umushahara. Niba wamuhembaga 600, yishyuragaho 200, agacyura 400. Niba wamuhembaga 500, yishyuragaho 200, agacyura 300. None uyu muntu ugiye kumuhemba 200, numara kumuha 200 yose ace kuri banki, banki yafate. Nimara kuyafata, uyu muntu arahinduka ikihebe, uyu muntu arahinduka umuntu washaririwe. Ashobora kudasezera kuko nta handi hantu afite ho kwerekeza, ariko uzamutunga ari mubi. Nta kintu azungura itorero, nta kintu azungura abakirisitu, nta kintu azungura igihugu, n'umuryango we ntacyo azawungura. Azaba ari ikintu kimeze nka statue gusa cyangwa se baringa kibereye aho ngaho. Kandi nabona icyo yiba azakiba, nabona icyo anyereza azakinyereza. Uyu azahimba inyigisho zimuhereza amafaranga. Ndongera ngaruke ngo ni bande bari kuvugurura ADEPR? Ijambo umushumba mukuru wa ADEPR yavuze ko ngo bari kuvugurura ADEPR bashingiye ku bitekerezo byatanzwe n'abakristo ubwo bazengurukaga igihugu cyose. Nkongera nkibaza ngo ubu abakristo ba ADEPR bari bazi ko hariho paruwase 400 na ubu batanze icyerekezo, igitekerezo kivuga ngo paruwase nizigabanywe hasigare 30. Hari amakuru avuga ko impamvu paruwase zigabanyijwe ngo ari ikibazo cy'amaturo yagabanyijwe, yagabanutse kubera ifungwa ry'isengero. Iki ngewe ndagifata nk'ikinyoma, kibaye aricyo si yaba ari impamvu, kuko mu ndahiro z'abapasitoro, ndagira ngo babwire yuko bo ubwabo barahirira kudakorera amafaranga cyangwa ibihembo. Aho kugira ngo ufate umuntu umujyane ku rusengero, umwite umuyobozi wa zone, umuhembe 200,000, ahubwo wamuhamagara paruwase yikagumaho, ugakomeza ukamwita umushumba wa paruwase, ariko ukamubwira ko nta bushobozi bugihari bwo kumutunga nk'uko wamutungaga. Noneho byarangiza ukamubwira ko itorero icyo rishoboye ari ukumuhereza 200,000, ko niba atabibashije yajya kwishakira akazi ahandi. Icyo gihe waba ugize neza. Njye ndemeza ko rero igituma bagenda bakuraho amaparuwase, bagakuraho inzego zose zihembwa, ntabwo ari impamvu yo kubura kw'amafaranga. Kuko ubu niba ndi minisitiri, aho kugira ngo nkure ku buminisitiri ngire gitifu w'umurenge, ngo njye mpembwa 400,000 kuko ngo amafaranga mu isanduku ya leta yabuze, wenda habayeho sanction, inkunga zigahagarara, wakomeza ukangira minisitiri ukajya umpemba bya 400, ukangabanyiriza ibingendaho, ukanyereka ikibazo gihari kandi nanjye mba nkireba. Ntabwo umushumba paruwasi ayoboye ikibazo cyo kubura kw'amafaranga, kuko amafaranga iyo avuye mu matorero niwe ageraho. Niba rero atakiboneka, ntabwo nawe yakomeza kugusaba ibingana n'ibyo wamuhaga, kandi azi neza ko amafaranga ahembwa ava mu maturo. Narababwiye ni ikintu gitumye amaturo muri ADEPR ashobora kuzabura, kandi amafaranga iyo abuze mu rugo, burya abantu barokora, abantu baragwana. Iyo ibiryo bibaye bikeya mu rugo, abana bakubitana ibipfunsi. Iyo ibiryo bibaye bike mu rugo, umugabo atakaza agaciro. Iyo ibiryo bibaye bike mu rugo, umugore ashwana n'umugabo. Iyo ibiryo bibaye bike, n'abashyitsi barahacika. Ni igiki gishobora gutuma amaturo muri ADEPR abura ku rwego nababwira ngo, kandi narabibabwiye ko nabyeretswe, muravuga ngo naya Sibomana, ngo ayo mayerekwa yanjye. Narababwiye nti nabonye ibiturisha izuba rivamo, izuba rivamo kugeza ubwo byumutse rwose hasigaramo ibiceri. Ni igiki gituma amaturo ashobora kubura? Ubundi ADEPR yatakariye cyangwa yacikiye intege hahandi isenya za paruwase za mbere. Ziriya paruwase nizo zari ishingiro ry'ivugabutumwa. Bagombaga kwiyeranja mu buryo bwose ziriya paruwase zikagumaho. Icya kabiri, bariya bakozi bazi itorero, bakamenya abakirisitu, bakamenya inguni zose, bakagumaho. Abantu rero baribeshye ngo turazana abantu bize, ngo umuntu ajyemo, ngo icyo dupfa ngo ni uko ngo abakirisitu bacu ngo bazi Imana. Nta muntu uriho, nta Mana igaragara. Urabyumva neza? Buriya abakirisitu iyo batanga amaturo, burya bayatura umushumba. Niyo mpamvu abakirisitu nibagira umushumba mubi, ikimenyetso cy'uko wabaye mubi, bakwima amaturo. Nuyobora urusengero, abakirisitu baturaga 100,000 ku cyumweru, ukabona ku gikurikiyeho bazanye 20, menya ko bakwanze, uri mubi. Nujya kuyobora urusengero, abakirisitu baturaga 100,000, wahamara ukwezi bakazana 300, menya ko.